Ni Bruce Melody. Uyu munsi rero hari ikintu nshaka kugurisha. Ndashaka guteza ibyanjye, ndashaka kugurisha ino telefone Infinix yampaye nshyashya akanari nkamaranye iminsi. Ubu rero kugira ngo ukagure urajya kuri Catches, kuri application yitwa Catches, ubundi ushake shop yitwa Bruce Melody ugahahe. Ibiciro ngiye kubikubita hasi, ukeneye ufite itungo rikamugoboka ntihagire umuntu ubite. Welcome once again, ngo ikaze kuri tunga 250, nizera ko umeze neza. Aho twumva udukurikira mu bice bitandukanye by'igihugu, ushobora kuba utwumva uri mu mujyi wa Kigali, ushobora kuba utwumva uri iburasirazuba, ushobora kuba utwumva iri mu majyepfo cyangwa se mu majyaruguru, aho hose ushobora kutwumva n'ubundi uciye kuri channel yacu ya tunga 250. Aha ngaha rero n'ubundi of course kubera ko ari kuri internet, ushobora no kutwumva uri hanze y'u Rwanda, uri muri Aziya, uri muri Amerika, uri za Australia n'ahandi hagiye hatandukanye. Ushobora gukurikira ibiganiro bya tunga 250. Nizera ko wamaze gukora subscribe kuri Notch channel, ndetse ukaba waramaze gukanda na hariya kukazogera kugira ngo bijye bigufasha kubona notification y'ibyo dushyizeho. Ubundi ujye uduha na comment, uduhe ibitekerezo, tubwire n'iki twakongeraho mu biganiro byacu kugira ngo unogerwe nabyo, bikomeze kugenda bimera neza cyane, tugenda tunatezanya imbere. Ubundi buriya kuba ni ugufashanya kandi ubumwe burema imbaraga, dufatanije rero byose birashoboka iterambere tukarigeraho. Reka duhite tujya kuri iyi nkuru y'umugabo bita Itayi Wacu Bruce cyangwa se Bruce Melody, amazina akoresha muri muzika. Uyu mugabo navuga ko n'umwe mu bagabo bakomeje kugenda bazamurirwa cyangwa se bagira igikundiro mu Banyarwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Ndakeka ejo bundi nibwo indirimbo ye bayita Katerina ari imwe mu ndirimbo zari zikunzwe hariya mu gihugu cya Kenya, yaba mbere ya COVID-19 cyangwa se coronavirus. Imwe mu ndirimbo zabyinwaga cyane ndetse n'umwe mu bayobozi bakomeye muri kiriya gihugu cya Kenya yagaragaye ari kumva iyi ndirimbo mu modoka ya Catherine. Akaba ari ikimenyetso kigaragaza rero ko uyu musore ari kugenda kumva n'ubundi mu bice bitandukanye by'isi muri rusange. Ibi ngibi rero ntawavuga ko biri kugenda bimuzamurira no kuba umwe mu bahanzi bakorera amafaranga menshi. Ndakeka murabyibuka ejo bundi nibwo yasinyanye amasezerano n'imwe muri kompanyi zicuruza ibijyanye n'inzoga cyangwa se zimwe mu rugengero rw'inzoga, aho bamuhaye amafaranga agera kuri miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda. Angana amafaranga menshi, amafaranga ushobora gukorera imyaka n'imyaka, n'amafaranga ushobora gufata ubuzima bugahinduka. Kiri wamenya kandi nuko ari umwe mu banyamigabane b'icyo bita Isibo TV. Umva ku musore ameze neza cyane, ejo bundi ni nabwo yagize icyo bita igitangaza Leba ahuriyemo n'abandi bahanzi cyangwa se yafashirizamo abandi bahanzi barimo bita Juno Kizigenza ndetse na Kensono. Kuri ubu rero uyu mugabo yamaze kwinjira mu bijyanye na business. Agana n'umunyamakuru kuri yavuze ati buriya wanze kwibateza utwe, nanjye nahisemo rero kwinjira muri business kugira ngo nkorere amafaranga cyangwa se amafaranga mfite nyabyaza yandi. Ubundi amafaranga iyo yabitse ngandi ntaza, kubera ko niba uyabitse azaguma kuri banki, wenda abandi bajye baza bayaguze bajye kuyakoresha biyungukira, ariko yaba azaguma ari yayandi. Ariko iyo yajyanye muri business bigufasha kuba yagenda abyara andi. Niba washoye miliyoni ejo bundi zikaba miliyoni n'igice, ejo bundi bikaba miliyoni ebyiri, ukagenda ukora. Niba ucya amafaranga akura, uriya amafaranga abitse nyaboneka, wenda nkugire n'inama, ntago ajya akura amafaranga akura kubera ko yakoreshejwe akabyara andi. Uyu mugabo rero nawe yahisemo ko amafaranga afite agomba kuyabyaza andi, yashora mu bijyanye rero na business. Uyu muhanzi umaze kwigarurira imitima ya benshi hano mu Rwanda muri iyi minsi, bigaragara ko yagiye ashyira imbaraga no mu bindi bikorwa bimwinjiriza amafaranga bitandukanye biri hanze ya muzika. Uyu muhanzi rero kuri iyi nshuro amaze gufungura iduka azajya acururizamo telefone binyuze kuri murandasi cyangwa se kuri interineti, akaba ari iduka n'ubundi riboneka ku rubuga ruzwi nka Catches. Uru ni urubuga ruri kugenda rukoreshwa hano mu Rwanda n'abantu benshi bagiye batandukanye, urubuga rugufasha n'ubundi kugenda ucuruza ibintu byawe kuri interineti. Ni Bruce Melody. Uyu munsi rero hari ikintu nshaka kugurisha, ndashaka guteza ibyanjye, ndashaka kugurisha ino telefone Infinix yampaye nshyashya akanari nkamaranye iminsi. Ubu rero kugira ngo ukagure urajya kuri Catches, kuri application yitwa Catches, ubundi ushake shop yitwa Bruce Melody ugahahe. Ibiciro ngiye kubikubita hasi, ukeneye ufite itungo rikamugoboka ntihagire umuntu ubite. Angana guha nk'urugero, wenda nk'iyo bavuze urubuga nkuru ushobora kurwumva nk'izo bita za Amazone,
Alibaba n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Wenda izo ngizo nizo nkubwiye zagiye zimenyekana bijyanye n'ubucuruzi bwo kuri internet, izo bita za eBay. Ni nyinshi zigenda zikora ubucuruzi kuri internet. Ikachazi rero nayo ikaba ikorera ubucuruzi bwayo kuri internet. Uyu mugabo rero wita iwacu Bruce akaba yavuze ati burya uwanze kwiba ateza utwe. Unafunguye iduka nzajya ngurishirizaho telefone kuri Kachazi, wajyaho ubundi ugashaka Bruce Melody Shop ubundi ukangurira ukaboneje imbere ubundi bitangaza tugakomeza tukamamara tukagenda tumera neza cyane. Umugabo rero akaba avuga ko ari iduka n'ubundi uzajya usangaho amatelefoni y'ubwoko wawe bugiye butandukanye, nawe ukagira gute ukamera neza cyane. Iki ngiki navuga ko ni igitekerezo cyiza, ni ibintu byiza. Ntabwo wavuga ngo niba ufite amafaranga ugiye kuyabika mu ikofi gusa, bishobora kurangira n'ubundi uyakoresheje ibindi kandi wenda rimwe na rimwe bitunguka. Ikaze cyane rero muri business ugasanze abandi bahanzi bagiye batandukanye barimo Christopher ubwo afite business yo gucuruza ubunyobwa, barimo no mu type King James afite business yo gucuruza ushize nibwo mu minsi yashize nibwo yafunguye uruganda rwa kawunga, urungu akaba afite na business na supermarket. Abanzi nyine bagomba kwaguka bakagenda bakora byinshi bigiye bitandukanye bihanze mu muziki. Ibi ngibi navuga ko nta nubwo ari mu Rwanda gusa, usanga n'abandi bahanzi bagiye batandukanye yaba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'ahandi bagera gutyo, ugasanga akora umuziki ariko afite n'aka business cyangwa se akandi kantu gashobora kwinjiza amafaranga ku ruhande. Itaye wacu Bruce Melody rero ikaze cyane muri business yo gucuruza amatelefone binyuze online cyangwa se kuri internet binyuze kuri Kachazi. Nge ni nuko bimeze rero. Wakoze cyane kubana natwe rero hano kuri Tungama 250 cyano y'ubwenge igwa makuru abameze neza cyane. Irakomeje kugenda ukubwa neza cyane ujye ukora commentary subscribe neza rako amaze kuyikora kugira ngo ujye ubona ibyo twa kuri Tungama 250 nta nkomyi cyangwa se nta kibazo cyo gutegereza ko uzabibana nuko sa cyangwa se ugiye kubishaka kuri YouTube. Nyagasana akomeza kurinde akurindire naba kandi ibyo uri gukora byose bikomeze bitere imbere. Ubundi nkubwire ngo kazi ni kazi, ibyo ukora byose ujye ubikora ushyizeho umutima bya byose ejo n'ejo bundi bishobora kugutunga cyangwa se bizagutunga bigutungire nabawe. Bye bye.